Cumi n'imwe kanama ibihumbi na makumyabiri na rimwe inama y'abaminisitiri yateraniye muri village urugwiro iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye ku wa mirongo itatu na nyakanga ibihumbi na makumyabiri na rimwe inama y'abaminisitiri yongeye gusuzuma no kuvugurura ingamba zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya covid cumi n'icyenda ingamba zikurikira zigomba gushyirwa mu bikorwa mu gihugu hose guhera ku itariki ya cumi n'ebyiri kanama kugeza ku ya mbere nzeri ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe ingendo zirabujijwe guhera saa mbiri z'ijoro kugeza saa kumi za mu gitondo ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa moya z'ijoro ibiro by'inzego za leta bizakomeza gufungura ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi batarenze mirongo itanu ku ijana by'abakozi bose abandi bakozi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana ibikorwa by'inzego z'abikorera bizakomeza ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi batarenze mirongo itanu ku ijana by'abakozi bose abandi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana inama zikorwa imbonankubone physical meetings zizakomeza umubare w'abitabira inama ntugomba kurenga mirongo itatu ku ijana by'ubushobozi bwo kwakira abantu ubwaho bateranira abitabiriye inama bose bagomba kugaragaza ko bipimishije covid cumi n'icyenda imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zemerewe gutwara abantu batarenze mirongo irindwi na batanu ku ijana by'umubare w'abantu zagenewe gutwara abatwara imodoka zitwara abagenzi barasabwa kugenzura ko amadirishya afunguye kugira ngo zigeremo umwuka uhagije ndetse n'uko abagenzi bahana intera moto n'amagare byemerewe gukomeza gutwara abagenzi abatwara moto n'amagare barasabwa kubahiriza amabwiriza yo kurwanya icyorezo cya covid cumi n'icyenda buri gihe resitora zemerewe kongera kwakira abakiriya ariko ntizirenze mirongo itatu ku ijana by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu resitora zakira abakiriya bicaye hanze zemerewe kwakira abantu ku kigero cya mirongo itanu ku ijana by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu utubari twose tuzakomeza gufunga insengero zahawe uburenganzira bwo gukora kuko zujuje ibisabwa mu kwirinda covid cumi n'icyenda zemerewe kwakira mirongo itatu ku ijana by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu abagenzi bose binjira n'abasohoka mu gihugu bakoresheje ikibuga mpuzamahanga cya kigali bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije covid cumi n'icyenda PCR test mu gihe cy'amasaha mirongo irindwi n'abiri mbere y'uko bahaguruka kandi bakubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuzima yo kwirinda covid cumi n'icyenda ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza kubahirizwa amabwiriza yo kwirinda covid cumi n'icyenda muri ibyo bikorwa harimo amahoteli abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo azatangwa na RDB ibikorwa bya siporo y'umuntu ku giti cye n'izikorerwa hanze abantu bategeranye bizakomeza amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo azatangwa na minisiteri ya siporo ibigo bikorwamo imyitozo ngororamubiri James and fitness centers bizafungura mu byiciro amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo azatangwa na minisiteri ya siporo imihango y'ubukwe harimo gusaba ishyingirwa rikorewe imbere y'ubuyobozi bwa leta n'irikorewe mu nsengero birasubukuwe ariko bikitabirwa n'abantu batarenze mirongo itanu iyo byabereye ahantu hasanzwe hemerewe gukorerwa ibirori ntibigomba kurenza mirongo itatu ku ijana by'ubushobozi bwo kwakira abantu bw'aho bateraniye abitabiriye iyo mihango bagomba kwerekana ko bipimishije covid cumi n'icyenda mu masaha mirongo irindwi n'abiri mbere y'ibyo bikorwa kandi bakubahiriza amabwiriza yo kwirinda covid cumi n'icyenda gusiga intera hagati y'umuntu n'undi gukaraba intoki kwambara agapfukamunwa neza umubare w'abitabiriye ikiriyo ntugomba kurenza abantu icumi icyarimwe imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu makumyabiri
ibikorwa by'imikino y'amahirwe bizakomeza gufunga. Abaturage bose barongera kwibutswa ko ari ngombwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19, harimo gusiga intera hagati y'umuntu n'undi, kwambara agapfukamunwa neza no gukaraba intoki. Abatazabyubahiriza bazafatirwa ibihano. Inama ya Minisitiri yagejejweho amasezerano y'ubufatanye hagati y'urwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB n'ikigo mpuzamahanga cy'imari cyitwa International Finance Corporation AFC, yerekeranye n'umushinga wo kubaka mu Rwanda uruganda rukora inkingo. Inama ya Minisitiri yashyize Dr. Emile Bienvenu ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe kugenzura ibiribwa n'imiti mu Rwanda. Bikora i Kigali kuwa 11/2021. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente ni we washyize umukono kuri iri tangazo. Grazie a tutti.